Noneho hari n'akandi bahita ngo iki, knockout. Knockout. Kubita agakira amazi n'amaraso bikajyana. Gusa harya umuntu aba afite amazi? Eh, sawa. Nese umukobwa bigenda bite? Wibigarura ibyo ngibyo. Twagiye. None se ubu kunyishe box turazigina gute? Mama yangu. Guhaguruka n'ibindi biracyaza, ariko ntabwo ndi bwongere, bro. Game over. Amapiya umuhungu yo, ndabona agasima kagushaririye. Bimeze bite se shaka ko nabaye umuhunzi w'amabuye? Wumvishe, wayumvishije? Ubwo nari naguhize nanjye ubu muri karitsiye nakubuze, ahubwo ngize n'Imana uraje. Tugombe ziriya box natwe tuzijyemo. Cyane rwose. Ari amarushanwa, nta kuntu yaducika, nubwo tutazizi turaziga. Ubwo dupanga umunsi rero wo kuziga. Gahunda n'ejo nese? Njye n'ikote. Turatinzamo se? N'ejo. N'ejo. Ejo. Ntabwo Duhurira hariya kuri ka hantu muri ka gahanda kameze neza. Oya, turajya mu gipangu kugira ngo ntabwo dushaka abantu batuvogera. Sawa, ubwo Ejo. ubwo na ejo saa mbwira isaha. Saa 8, saa 8 uku nibwo uri gufiringa igipfunsi kabisa. Cangamo ejo turahura, turabonana ejo. Sawa, cangamo. Bya bipfunsi ntabwo nakwica ibihe bitaratangira. Ubwo rero twatangiye noneho. Okay, ni ukuvuga ngo rero ukuntu tugiye kugenda, biriya bikombe nabonye hariya n'iriya midari. Weho cyangwa njye, timu bajya bazemera twagiye. Kandi ni babiri bari gukina, umwe aravamo, umwe yatsindwa yajyamo akarokora undi. Ubwo rero twagiye. Twagiye, turitoza twute rero? Weho wowe. Nibyo ryo kukubwira cyangwa urambwira, kuko njyewe naraye ndi kwiga utuntu tw'amawushi. Sawa, ubwo rero nyereka ibyo wize. Eh? Utuntu niza rero ni ukujya nera hano utajya ahantu ndi bugikubite bakwica. Sawa. Ndatera gutya ujya hano, nkubite gutya ujya hano. No, wowe ufite n'utundi tuntu washyizemo ukuntu uri kuzibukira. Twize cyane. Twagiye ubwo, ariko se uratera wambaye? Garuka hano, garuka hano. Ariko nta n'imigeri irimo. Nta migeri, buriya iriya ni box, nta migeri izamo. Noneho hari n'akandi bahita ngo iki, knockout. Knockout. Kubita agakira amazi n'amaraso bikajyana. Gusa harya umuntu aba afite amazi? Sawa. Nese umukobwa bigenda bite? Wibigarura ibyo ngibyo. Biriya noneho abahungu agendera mu kanwa, buri wese aba afite utuntu twe. Abakobwa bo ahantu anyura, twebwe ariko anyura hano mu kanwa. Twagiye. Oya, va muri ibyo, va muri ibyo. Ay'abakobwa yo aba Biriya bikorwa aryoshye. bikorwa rwose. Noneho twagiye rero. Sawa. Utiruka kikukakigwamo. Oya, ntabibonye. Noneho twa dukoryo twiza twose tugiye kudukoresha. Twagiye. None se ubu kunyishe box turazigina gute? Mama yangu. Guhaguruka n'ibindi biracyaza, ariko ntabwo ndi bwongere, bro. Game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Ntabwo twitwara mwana. Game ishaisha hii. Turi gukina box, tubona ko turi kuyitoza, ariko wagira ngo ni njye waje kunkubita. Oya, ntabwo naje kugukubita. Ndanitahiye. Ase witonde, tutu akandi kamwe mwitozo neza uko witoje. Ndatera hano ujya hariya. Agiye kamutera icyanyuma, kamutera icyanyuma nako sinyigute ahantu, ndagitera ku ruhande. Sawa. Ahubwo wowe ngiye kugitera hano, ndajya hariya. Izo box uzazikine wenyine.